kadutere intambwe y'abagabo. Intambwe y'abagabo ni ntayigayezwa twataramye twese muri demokarasi nziza kandi yihuse iherekejwe n'umurindi w'iteka. Abaruda n'abatara baruda twese dufatanye, abaruda kazi n'abatara baruda kazi mwese dufatanye, ku bufatanye bwacu budutegura tujya kurahira byanga bikunda byanga binoga uko byagenda kose. Iyi niyo ntambwe y'abagabo, intambwe y'abagabo ntayigayezwa ku isi yose. Intuteri intambwe y'abagabo, ubumwe bw'abanyarwanda buzadukiza imisonga, birumvikana urucabana twese hamwe mwese muri demokarasi. Uwiteka yaturemeye twese tuyivemo kandi tugabe tuganze. Yego, ukuri kuzamutsinda, mureke ukuri kuzamutsinda. Bityo rero katwakire mwese mwese aho muva mukagera, tuganira na mwese na bose, nta numwe tutaganira nawe, na bamukeba n'abatari bamukeba, dusangira ijambo muri ruda, tugasangiza ijambo mu bakuru n'abakiri bato, ibitsina byose, abantu b'ingeri zitandukanye. Nta muntu twima ijambo, ijambo ni iryanyu aho ngaho. Yego yego, meze mute? Wiruta makuru yawe, turaho na mahoro. Tura mahoro, keretse mwebwe aho ngaho rwose. Atwa turaho. Yego yego. Bategana bya turabikunda kandi turabukunda, turakwifuriza amahoro n'imigisha. Yego, nanjye ndabakunda kandi mbifuriza ibyiza gusa gusa bituruka ku Uwiteka, pana kubagorofanyaho. Sinibeze ukuntu nabivuga, yego nandenze. Byara kurenze n'abandi bose, byara barenze ibyishimo kubera umuruda mukuru akwakwanya avunira mu ivi no mu rutirigunga bitiri kinyoma ahakubuye kandi mu gashashi no mu kadeyi agashasha n'agashaje agafuka kikabura uko kinyagambura, birumvikana. Icyambere Imana iyo nkuru ni uguharanira ukuri. Uwiteka yaturaze, apana gutekinika no kwemera gutekinikwa, kirazira. Ukuri gutsinda ikinyoma, kandi ikinyoma kirukanka vuba kikagera imbere, ariko ukuri kufite ukuntu kwigobyora kukagitanga imbere, kukakitamaza, ahubwo kikasigara kimwara mwara, kikaba cya kimwara mwara, kimwanya mwaza nyiracyo. Aribo spesiyare, aribo bakomeye, aribo bagira ukuri, kandi ari uruganda rw'itekinika gusa babeshaho ngo bazi ukuri. Uko bucya uko bwira, ukuri kugenda kuganza, ikinyoma kiratumuka, noneho cyatumuka nk'umukungugu, noneho imiyaga yahuha moya y'inkoko, noneho ewana agahita be yukiri cyarimwe, noneho iminopfu ku nkoko igahita igaragara. Ubwo ni amabuno y'inkoko, abahanga babaryi bakabayiboneye muri inani bakayirya iminopfu yayo, urumva miyaga irahuha amabuno y'inkoko akagaragara agahita aboneka. Ikinyoma ni tekinika, bigenda bivunguka nk'urutare gake gake, bikazarinda bishira nyine nk'uko urutare rugenda ruvungagurika amanywa n'amajoro, rugashira ugahinduka umucyanga tukawubakisha amazu. Yego, tukayabamo ikinyoma hasi cyane, kandi bizaba dukoresha ukuri. Ikinyoma tugibitira hakubuye mu kadeyi agashaje n'agashasha, tukidiha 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 ye, kandi tukundane tukundane twese hamwe, apana kwangana, apana amahara kubiri, apana amaca kubiri, mushire hamwe. Bityo rero ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Imana irababaza mufite iki? Tuzayereke ko dukundane, dukomere kuri ibyo. Imana buriya Imana hariya turemye kandi kuri isi. Imana niyo iyo nkuru, Imana niwe mugenga wa byose, kandi Imana rurema niwe rubasha, ubasha ibya byananiye abantu, ibyo abantu batabasha yo ikora mu nganzo bigahita bikemuka, n'igisubizo kikaboneka kandi kirambye, kirambiriza hose muri bose, apana muri bamwe. Ntabwo sinzi kugereranya
mukeba wanje mbamukubitira mu gafuka zana ibintu bitari minyongo za rubanda ari minyongo za gatsiko nkamubitira mu kadeyi nkamugaragura abe futering folta nimota nyikaza sanga mudiha nibinyoma bye nkabidiha nkabisekura ewana nkashya no mwisekuro y'icyoma ewana numuhina ricyoma nkasekura kweri kweri nkabanoza bakumva icyanga cya politike y'igifute ni cyanga cyaba demokrate demokrasi ku niganza n'ubwisanzure bwa rubanda abanyakuri ijambo nyajambo ku nijambo rirema n'uko nijambo rimena ikinyoma aho ngaho digatine sumba bitahuye by'ibitekinikano bya teta ndebe byo kuyobya uburari yakerereza revolution y'impirimbanyi revolutionary agashaka kubakerereza impirimbanya zikerereza kerereza na revolution impinduka n'impindura amatwara mu Rwanda zane bya teta ndebe bya mama wararayaho FPR nuko bitahuye gabayo byuburari nyine akazana ibintu by'ubugoyi aba teknika nyine bya bindi bamenyereye bidahuye urumva musaza yego ariko kumeza mukagana bise yigira umuntu umunyabwenge cyane yigira special twe turangwa no kwihanga tukamubona imboga mu menyo tukamushinga antenne tukamuyoka tukamukurikirana tukareba no n'icyagona mu gakono ku bwonko bwe tukareba n'ingano yabwo n'ubutogoteramo n'ikibatsi kirimo ariko mureke buri kuri kurari kuzamutse yego amahoro nimigisha kuri twese abanyarwanda n'abanyarwanda kazi imbere mu gihugu mu ntare enye no mu rwa mukuru w'u Rwanda Kigali n'intara ya gatandatu ya diaspora ikwisi yose mwese mukomere nimugakomereke isi y'abazima uwiteka yaturemeye twese tuyivemo kandi tugabe tuganze ukuri kuzamutsinda mureke ukuri kuzamutsinda bityo rero katwakire mwese aho muva mukagera.